Rebaga ngaho uriya mukobwa, ngwino nako mbanze mukwe, ntabwo wabyumva hano wowe ubonye. None se ngo none kabwana. Ubonye ngo umugabo nkuriye nta kintu mba ntakoze. None da gaho yamaye. None se byagenze gute? Umva, buretse. Ngaha ngaha ye. Ntuzi kabwana none se. Buretse. Ariko uzi. Urambwira ntuzi ko uri kubicamo ku ruhande ngo urabizi. Reka mbanze noneho nkwereke Yamaye. ifoto y'uwo mukobwa. Ye? Yifate anshime imyaka yose tumaranye. Yaba. Nabizi kandi abikora, ubizi n'uburyo nahoraga nkubwira kose. Mana nyakase. Mbivuga kabwana nabivuze ati ngo ni Aho bigeze ntabwo nduraramo. Aha. Uruzi urajya he? Ariko mwibaza bahuriye he n'uriya mukobwa? Ubwo uzi ukuntu ameze, agatahanya busa yijijishije, anyibwirisha. Ya majoro yiwe. Cyanjye ngo mvuye ngo gusangira ngo nabaga agasipari mu kabari, mwabaga muri kumwe. Njyewe rimwe na rimwe. Gasipa we, ntabwo uri kubyumva. Ngo yambwira. Uwo mukobwa aho uzi ukuntu ameze. Ubwo se bwo akurusha ubwiza, akurusha ubushongore n'ubukaka. Niyo ataba akunda agasipari, ndakubwira umugabo wagiye hanze mu bandi, ariko ubwo ubundi wowe ntabwo umuzi. Kaza ahora amajoro ambwira ngo nari ndi kumwe na Gasipari mu kabari, nangwa murara nawe n'abo bakobwa. Yego, turirwa mu kabari, ariko yagiye ntabwo Ni azi ibyo abakobwa se agiye. Aba baba bari kumwe. Urumva yaguze icupa rimwe, ahandi atatu. Bwanyumvira gase kambeshya, njya nkajya ngo nzi inshuti yawe, nuze ngo ubimbwire, Gasipa. Ariko si mu rugo rw'abandi njye. Ariko uyu munsi noneho, uyu munsi njyewe nawe, ariko ubundi ubu yagiye, ubu ni hari. We nyereka ndebe impa. Reka nze mukwereke. Nyereka ikintu. Wabona nawe unamuzi. Nyereka iyo foto. Uretse. Rurasenyutse yewe, ubu nyereka nanjye mbonereho. Iyi niko Wari bwasenyuke. Kandebe, uramubona? Mana nyaga. Undebere iyi misatsi, yari bwigera yingurire. Agatenge siza kakancikiyeho, yari bwakangurire. Ndebere nawe izi ndaya yirirwamo. Aha. Uramuzi? Voila. Uramuzi? Umva, tega amatwi. Gasipa utambwira. Umva, ataceka nkubwire. Mana yanjye. Ya macupa atatu nakubwiraga. Nampaye inka gitare twatambye. Utazi ko bwaka ari uyu nguyu. Ipi. Gasipa. Umva, buretse. Ndakikomeza nyine, iki kisangaha. Reka tumutereka turebe neza. Umutereka ngo abiki nabyo kuza kunyerekera mu rugo rwangiza ndaye Gasipa neza cyangwa nashaka ko Ntabwo utangira kumuta wowe. Nari Umuhamagara ngo ufate ugane kumuta wowe. Gasipari, mbabarira nawe ntucyushye mu mutwe. Itonde. Meretse hano iyo ndaya. Mana Gasipari. nyagasani we. Gasipari, ntabwo nakomeza kubitunga, reka nze nzane n'ajyane amafoto ye mwereke. Ubwo mugore buriya uzi ko yarakaye. Yamaye. Yeee, ntuzi ndetse kwiga. Uretse andi, sinzi aho ndebera, singiyi iyi myenda. Yesu. Ngandebera iyi ndaya, umuntu nyabusasa ucyambara imyenda, dore hano haracitse, arerekana amabere. Kabwana. Aragira Kabwana. ibiki? Kabwana, kabwana, kabwana. Rebera. Kabwana warya neza, kabwana nako kabwana. Yarya neza. Ndavuze Utangiye kumushimira nawe nkawe ugasiga. Warusenya koko niko. Uri kumushimira nawe akarandusha. None se mvuze wowe rega mama, mbega Gasipari. umwana. Gasipari, uyu munsi byanga byo Mama, kurutindana. mama, Nereka yemwe, hano. mama. Gasipari. Reba yewe, uyu nguyu yaje, umva, akira ibyawe. Kabwa. Yewe. Erega nane se ehe pa. Kabwana we. None se habaye iki kandi? Kabwa. Ko numva inzu mwayitebye? Kabwa, koko nta kintu nigeze nkora, uratinyuka. Ariko kabwa. Gasipa, ngaho reka Kabwa, nkubwire. Kabwa, tuvugishe ukuri. Umbere si nguyu. Kabwa, ibi ni ibiki? Si nk'aya masaha. Kabwa, Bari ibi ni ibiki? Mumbariza kubwira. Ni mpamvu usanze hano hari Kabwa induru. koko, Gasipa, nta kintu nakoze, abe mu buriri arambwira ati gira gutya. Yampaye. Manika akaguru, nkakamanika. Yewe na ya mvura yo mu mpeshyi nayo iragwa. Je? Ari mu mpeshyi, ariko aranze, arananiye. Ariko kabwa. Abagabo ko muri ndashima. Kabwa. Kuko umugore akora ibintu byose. Gasipari, Yihanagure, yimanyure, nimba ari kwimanya, nimba agira gute. Kuko ntushime. None se habaye iki? Kabwa koko, uri None se kwigisha Kabwa. ngo habaye iki? Kabwana. Aya mafoto, iyi foto ubona, ni ibiteye byose. Iyi foto ngiyi. Ni wowe wize. Ntabwo ari yonyine. Ngaho. Ntabwo ari none ka nkuruje ngo wajanye. Kabwa reka nkubwire. Narihanganye nako nanjye. Uramwumva iki naje akabeshya cyo ngaho vuga. Kabwa. Karuwe n'agasupari basanze aha ngaha. Ko mbona mwacagaguye amafoto. Yande. Yande ayo mafoto twacakaguye. Hari icyo ngiye tukubaza. Kabwa. Ahubwo se ngaho shima abo ngabo. Kamaze gusa. Uyu munsi sindari wawe. Ndagiye kandi sinzanagaruka. Kabwa wowe. Ariko nani nakubwira uyu mu gaciro. Warampamagaye ati ngo ibintu byabaye. Amafoto arakata mu gasupari. Nawe nk'umugabo. Ubu ntabwo wari kumva rero ntari. Nibura ukamubwira uti ikibazo gihari ni iki? Gasupa, ayo mafoto se arimo uretse. Ugiye se? None se kandi ibi ni iki? Ibi ni iki? Nakubwiye ngo uyu munsi ibyanjye nabiraraye. Yampaye. Habaye iki se? None ntabwo uri byabaye. Amafoto barashanya. Mwiriwe rero. Iyi ngiyi ni rengarenga. Iyi si nzagaruka aha ngaha. Ntabwo kirana kibikingi. Singaba se gufatanya kujya muri ibyo ngibyo. Uzanyicuza. Ariko niko kabwa. Mbikubwira. Nawe aramuzi. Nose ko cyamaye. Ujye foto turebe. Utambwira ko nawe umuzi. Turashize turapfuye turarangiye. Utambwira ko nawe umuzi. None se uyu mukobwa ntabwo mumuzi? Reka nze mbere. Ndetse bamuzi. Bamuzi wowe mubarerekanye ariko mbwira utambwira. Urabona uyu muntu. Gasipari kare njyewe nakweretse. Utambwira ko nawe. Gasipari uzi umugore wundi wa kabiri. Ndahumurije ndashize. Uzi umugore wundi wa kabiri ntiwambwira ko kutavuga. Utavuga. Uzi umugore wundi wa kabiri ntiwambwira. Ariko byose nibyo mwigira ndagenda. Singuyu Isabelle. Isabelle nyine. Si Isabelle. Kumiwe na kwa kundi kwe na Isabelle koko. We wahisemo none aba afite amazina. Ayiwe mbega ishana ciza giteye imbabazi nukuri kose. Gasupa. Ntabwo ari wantu bajyaga bita ntuze kera Isabelle. Akiri mutoyo. None se ntamuzi. Nukuvuga ngo mwarakuranye nje naje ndaho ngaho kubera ko wenda wari waramubuze. Ubwo wowe ufite ibigirankana bingana guca. Uzi impamvu ndi hano? Ibigirankana se ni ibiki? Ibyo ngibyo byawe nje ntabwo bindeba. Uyu mwana uramuzi? Ndagwamubwiye. Umva nkubwire. Tega amatwi bakusobanurire. Aransobanurira. Uje ubona urya umuceri ntumenya ahantu waturutse. Bakama bateka ifiriti tumenya ukuntu byagenze. Amata uzumwa ukarenzaho umuneke ukumva uraryoshe utazi ukuntu ibintu byagenze. Wabyo mu rugo rwanjye. Ayiwe iki ni igitangaza ukoze ishano gufatira ifoto ya Isabella ukamushwanyura ushwanyura ni igitangaza wowe ibintu bigiye kukubaho mbabarire ntumubabarire. Yewe ko muzi impamvu ukoresha mbabarire ngenda banagumye aha ngaha. Ariko urugendo mureka agende kwisi message y'amafaranga kabwana urabona ariko wa mugani igende mu Rwanda tuja dukoresha amazina ibi bintu uje ubibona sinamenya ndabona ayiwe mana we reka mubwire urabona uyu mukobwa Isabelle ninde se ni kacyo uyu ni umwana wanjye njyewe nabyaye umva nkubwire mbere yo kugushaka wowe kabwana uyu mwana wanjye aba muri Amerika mubwire ariko agende nje ntabwo nakubona umubabarira ni umwana wawe namubyaye na mushiki wabisamazi uyu nguyu kabwa ko murafata ifoto y'umwana mukayica mukamwica ayakiriho uri umwana cyo ubageze ikibazo gatoya uyu nguyu ni wawe ni nyine wavuye aha ngaha ari mutoya akajyana na nyina muri Amerika ntabwo nyina ari nyina wabisamazi uyu nguyu musaza wabisamazi ujya kuza sha yamaye zana hano ifoto baca gudahaye ureba dore ko wibutse kumuvuganira uyu ntabwo yambwiye akubwira kubwira iki amweretse ifoto none kabwa reka nkubwire mwana none se kabwa amafoto uyu umuhungu muherutse ryari sinyari uyu mwana ntuzi kumuherutse ryari kabwa uyu se uzana ayo mafoto iyo bohereje amafaranga se uyu muhungu bicaho n'umuntu ari inyazane nyari ifaranga ndazimuha nkundenganye nawe muherutse kera abizi ntabwo nari nako ariko ntabwo ifaranga ndazimuha mvira mu rugo mugende. Jyana n'umugore. Mugende. Mugende. Ariko se wowe kandi? Ntabwo urwinjira. Inkoni zamba. Ntabwo rwinjira. Inkoni zamba sangana. Iki? Inkoni zamba. Reba ukuntu yanyiciye ifoto y'umwana. Umwana gaye yarangije gupfa, mwamwishe, ahubwo ni ukumusengera. Umwana wanjye njyewe. Inkoni zamba. Ariko chéri, reka. Uzi ko iyi nzu ari umwana wayubatse? Nyine kabwana. Arambwira ngo azajya Urareba. Akuchuri mama, eh baba. Akuchuri, zana hano, zana hano, zana hano. Mwana mutongera Wampucuri iki? Ushaka kongera Chéri, kumushwanyura. Reka ko nsubize ibikapu mu Nawe. nzu. Umva, jyana nawe. Umva, ndavuze ngo jyana nawe. Ndagiye. Ndavuze ngo jyana nawe. Genda. Mugende. Mugende. Mugende, genda nyine. Kabwa, mbabwira. Ariko wambabaye. Uzankenera. Ntabwo. Wowe. Yego. Genda wowe. Wowe. Urenge gucumbikira, tugende. Mureke ifoto y'umwana wanjye mwacagaguye. Ntabwo, ariko Ndavuze. Mugende tuje kubikuza. Gasipari, ariko nawe. Tugere, mureke irimo yanze, tugere cyangwa tugere mucumbikire. Umwana Kandi yabaye azabyicuza. ifaranga. Kaba ntureba. Nicuza iki? Wowe uzanyicuza. Jyana n'iyi mbwa nyaruzeze. Umwana. Wowe uri imbwa. Kaba njye ndi imbwa. Kaba ngo ndi imbwa njyewe. Uretse sha, uretse. Oya, ndi mu Rwanda. Oya, ndi mu Rwanda. Oya, oya, ndekera. Oya, oya, mureke, mureke, mureke. Gasipari, ndekera umugabo. Oya, ndi mu Gasipari, Rwanda. ndekera umugabo. Genda, genda. Gasipari, Gasipari, ndekera umugabo. Gasipari, ndekera. Jyana, mujyane. Chéri, Bashirira amenyo. Tugende cyane. Genda. Ntabwo gucumbikire, mureke. Eh, genda gutwara. Oya, oya, genda, genda, mugende. Ah, mugende. Oya, genda, genda. Mugende. Wowe uraza kunsenya no kunciye amafaranga. Genda nyine. Rero ukagenda wowe. Kandi Urabona nshaka niba nshaka Pascal, niba nshaka. Wakicwa n'agahinda, bakicwa n'amacinya. Ejo ugahamagara inka zirarwaye, bakohereza ifaranga z'umuti. Ugahamagara ngo urwaje umwana, bakohereza ifaranga. Tuzanturiye turikana ukuvuga gusa wabicucu mwabipfumwe. Kurabona ifoto ya Elizabeth. Yakoresheje utundi dufaranga. Yarampaye $100. Yego. Arambwira unze ngo wongere ngo uhindure agakoti, ngo ejo bundi mwavuganye kuri video call. Yego. Ngahe ngo yamabone ngo agakoti gashaje, arambwira ati ngiye kuguha ifaranga uzishire Rero mu nzu. Abatindi bari Kurabona cyangwa batamenya natwe. Batamenya natwe.